everyone, yo, I'm back again with another beautiful story. My beautiful name is Kavoma. Ndagarutse kandi man, murakoze cyane. Thank you again for opening up our video. Murakoze cyane. Thank you so much. Kubakoze subscribe, kuba tarayikora man. Please. Mukore subscribe man. Dukurane twese turi abana banyu, turi inshuti zanyu, turi barumuna banyu. Je ntabwo nta murumuna wanje ngiye ndi murumuna wanyu ariko ndi na musaza wanyu. Please niba utarakora subscribe ngweza amasegonda 5 ukora subscribe please. 5 4 3 2 1. Thank you so much. Urakoze gukora subscribe. Wowe uri kutureba man, dutera hano story, twarangiza nyuma y'iyo story tukareba isomo rya twakuye muri iyo story. So story y'uyu munsi story niuze kubatera uyu munsi mfite agastori karyoshye cyane. So main character wacu uyu munsi sinshaka kumuvuga izina, ejo bundi navuze amazina y'abantu muja ko kunkubita naretse uyu munsi. So main character wacu uyu munsi ni umuhungu, ni imfura mwabo, nta kibazo yifitiye, ariturije, ariko ise na nyina bakagirana akabazo. Ise agakunda akantu k'ipombe cyane, akunda ipombe yo kunywa kare akantu, noneho yataha mu rugo ise na nyina ibintu zo za karate bigakunda cyane, bikaba kabyinshi. Noneho umuhungu yigira inama, aravuga ngo reka yisokere agende yibere muri ghetto. Nuko yigiriye muri ghetto, warangiza aricaye, ariko nubwo ari muri ghetto amakuru y'iwabo agakomeza kaza. Nyuma y'amezi nkangahe yimutsega muri ghetto, nyina na se bagize gutya baratandukanye kubera akantu k'ipombe, na nyina nyine gukubita ibiki nyina akantu. Namwe murabyumva ibintu bibaho cyane. So ngo arangize type nyina na se baratandukanye, ariko iwe agakunda kuja mu ruhande rwa nyina cyane. Noneho nyina agumye muri iyo nzu, ise arimutse agiye ahandi hantu, arimutse nyina aribagiranye pe. Ariko buri kanya nyuma y'ukwezi agashaka kumenya amakuru ya se, agahamagara ise, papa umeze neza aho uri hose, ubwo nyine isi yatuguyeho, ariko waba ameze neza nyine. Haca igihe kinini pe batabonana. Back kuri uyu mujama wacu yibereye muri ghetto, ni umu IT yarize, umujama ufite ubwenge cyane. Noneho ngo arangize hari tariki 27 nkaho ngaho babishuye agashahara kinjiye. Nuko noneho ngo arangize aravuze ngo simperutse kurya akanyama muri ghetto yanje, reka noneho ninjire mu supermarket mpahe. Arinjiye muri supermarket, aragiye arasohoye bukeya, yinjiye muri supermarket ngo arangize atoye inyama, atoye ibitunguru, agize gute arasho. Mbese shopping neza yuzuye y'umujama uba muri ghetto, nubwo ari single ariko nyine cyo kwinjira mu nzu ye kamere yobona ko ari umugabo wihagazeho. Nongo arangije gushopinga, arabizanye kwa kunazarijana bakagafata twi bakagashiraga mu nani hari. Nongo arangize kuko yari yashopinze ibintu byinshi, bamuhaye resi aragiye irasohotse. Nongo asohoke abura uko aterura ibikapu, warangize afashe resi arayikunje ayitaye muri dustbin. Bako kandi munsigaho ngaho afashe ya resi yiwe bamuhaye, yashopinze bya bintu byiwe, arayifashe agiye gusohoka, kubera ko supermarket hafi ya zose iyo ugiye gusohoka haba ari aka dustbin aho ngaho. Agafashe agatereyemo arasohotse, aragiye yishiremo na ekuteri, aragiye ari kwitemberera, afashe za shopping ziwe, ari kwitahira buke agiye gufata imodoka ari imbere, arangiza agira gute yicireho. Nuko noneho ngo arangize mu gihe kiri kugenda akuyemo akayekuteri kamwe, kuko yabonye abantu bari kwirukanka cyane. Akuyemo akayekuteri kamwe, yumva umugore umwe inyuma yiwe ari gusaba ngo mufata. Arahindukiye, arabaze uwo mujura ninde. Ngo ahindukire asanga abantu buzuye gutya inyuma yiwe bari kumwirukanka inyuma. Noneho za shopping ziwe azitaye hasi. Mu kuzita hasi arahindukiye, ararebye abantu baramufasha, barakubise. Noneho mugihe bakiri kumubita iwe ari hano hejuru, yewe kumurankubitira iki. Noneho umugore babanje nyine baramukubita nyine
abantu muri kino bazakubita umujura nabi cyane. Noneho arabyutse, noneho mu kubyuka umugore aravuze ngo baramubaje, none yakwibye iki? Ngo yanyibye shopping zanje, naho ngo yanyibye shopping zanje. Nambwiye umugore umujamara avuze ngo yewe izi shopping ni izanje mvuye kuzigura. Noneho baramuja twereke receipt ko ari wowe mvuye kubigura. Noneho umugore avuze ngo nibyo ni ibyanje, nije wabyiguriye. Naho wa mugore hahandi wa mugabo yafashe receipt ahita muri dustbin, wa mugore yari ari ku ruhande aragiye arayifashe, arifunguye neza arayirambuye neza, amwirukansa inyuma. Bikoga gutera induru ngo umujura aje. Noneho ngo umujura kuza, jama yataye shopping hanze, arabanje baramukubita nk'utunyafi, mageri, mabuye, barakubita kandi ameze nabi cyane, baramukubise nabi cyane. Noneho umugore jama baramubwiye twereke rese ko ari wowe wabivuze. Ahubwiye tugenda hariya kuri supermarket mbereke ko hari nje wabivuze. Umugore naho yagiye afata yarese arayirambara, arababwira ngo dore rese yanje ngiye. Noneho babatipe bari kumukubita kimwe nyine c'ikigabo kinini gifashe ya shopping, baravuga wowe icara aho ngaho. Babwiraga umujama, barambwira ngo icara aho ngaho turebe. Umugore afashe arabye waguze inyama ibiro 2, akareba no kuri rese, ambwira esa nisanga iyi rese idahuye n'ibi bintu wowe urapfuye. Babwiraga umujama wowe urapfuye. Umujama akazafata ikintu akareba no kuri rese, abwira nico, abona akarona kuri nico. Barongeye kandi baramukubise, barakubita umujama baramukubise, amaraso akava. Nyine muri Kenya, ababaye muri Kenya wenda mushobora kuba mubizi, muzi ukuntu bashobora kuba bakota umujura, bazakota umujura nabi cyane. Wa mugore abonega ko yakize, yabonye igitangaza, yamufata ya shopping arirutse aragiye. Noneho umujama mugiye bakiri kumukubita, yabwiye mumbabarire dusubire kuri supermarket base mubabaze niba batagize batambonye ndi gushopinga. Baragiye, umusekirite wari wicaye era kuri supermarket arabwiye meye ko muri kumukubita kandi avuye hano gushopinga. Avuye hano gushopinga. Sorry, naho tubabarire gutekera, bamukubise bamugize ariko abanyakenya bakubise ngo ngaho sorry ihanga. Nuko jama yagiye aritahira, kandi kera bare bahamagaje ipine ryo kumutwika n'amavuta yo kumutwika. Abakize gutyo, aratashe agiye mu bitaro, baramuvuye nyine arakize neza burundu, ari yisubiriye mu kazi. Warangize akoze akazi bisanzwe, ariko nababwiye ko ise na nyina bari batandukanye, ariko buri kanya akaza abazi se wese amakuru mufite mu rugo, aho uri, aho watandukanye na mama, waba uhagaze gute, waba umeze gute. Ise akaza amubwira buri kanya bimeze neza nta kibazo. Noneho apanga gahunda yo kuja kureba se, ya gahunda yo kumukubitaga yarashize, yagindi yo kumubeshana ngo yarize nuko yarashize. Apanze gahunda yo kuja kureba se. Noneho muri centre yavuganye ko agomba guhura na se, aragira amwe okay papa, nsanga hano hantu runaka nkuko yo mubwira nsanga Remera, ariko nyine tuze kubonana. Isaraje aza yiyambariye agapira, ngo arangize ari kugenda, bari kugenda bagiye ko kubonana, ariko hano na hano gutya. Noneho ngo arangize ise agiye kumugeraho gutya, ise nawe yumva hari umugore uri gusakuza. Byagenze gute? Yewe niki kwasakuje ngumujura, bari kuvuga gise ngumujura we, mutabare ngumujura. Yewe ni nakwibye ikima kandi ga muri Kenya uko usakuje ngumujura. Tuzi umenya abamotari bataye moto, tuzi umenya uko byagenze, bazamabaza bose bakaza, abaza bafite ibihini, bafite imipanga, bafite amabuye, bafite ibimamiye, bafite kupongre ndakabije, bafite ibiki byose bashaka kugukubita gusa, banga umujura bimwe bibicana. Noneho ngo arangize ise nawe baraje baramufasha, baramaza kubita tipe gati, barabonana aje barakubise. Noneho ngo arangize gukubita umugore wabwiye uyu mupira wambaye yawanuye iwanje, ngo araza arawambara, none yawunyibye nije wari wafuze ngo nangize ndawanika. Uwo mugore wavuze gakwise yibye ari uri kuvuga, barabongeye kandi barakubise. Wa muhungu niko kuza araje se papa, yewe uvuye ku nzoga ugiye no kwiba, wagiye ureka kudukuzisoni.
noneho bahungu bari kumukubita bahamagaje ipine n'amavuta, agatipe kamwe karirukanse, kuko muri Kenya ni ngombwa bagutwika, umujura ni ngombwa kumutwika hariya. Ahubwo muri Kenya iyo polisi gufasha ubukiza, hariya muri Kenya iyo abaturage bakwifatiye baragutwika, iyo polisi gufashe ikajya kugufunga nk'iminsi 5 gusa, icyumweru kimwe urasohoka, urakiza urupfu. Agatipe uko kirutse kuja kuzana ipine n'amavuta yo gutwika uyu musaza wibye umupira babesheye, arababwiye sasa mbere yuko mutwika tugende kwa mushiki wanjye, ari mushiki wanjye utuye hano hafi, basi ngende mbereke, basi mubwire amakuru yanyu. Baragiye, uko bamujana niko bagenda bakamushorera, bakubita babugeje ku muryango. Naho mushiki wiwe aririya karahinga iriya, noneho yakumva amakuru, yakumva iriya hirya, bakumva ari gukubita hose karahinga, ariko yose abantu bazabiba bazi ko impembo zo kwiba hano mu Kenya ari ugutwika niki yabaye, naho atazi ko ari musaza we bari gukubita ari musaza we bari gukubita. Noneho ngo arangize bamuhamagariye barambwiye musaza wawe bari kumukubita, bamurembeje nabi cyane. Nuko arirukanse, kwirukankaga asanga koko ni musaza we bari gukubita, barakubise arabwiye niki ko mukubita musaza wanje, byagenze gute, yakoze iki? Ngo yibye umupira. Umugore arifata arabwira umupira nuwanje, uwo muntu wamubeshe ko yawibye, nuko gusa yawubonye ahantu arawukunda. Uwo mugore arababaza, ese uwo mugore ni uwo? Bamambwira neighbor wiwe utuye kano hafi, yaramubwira uwo mupira yamaze iminsi wifuza, none ashaka kubwesha ko uyu mugabo uyu musaza wanje yawibye kugira ngo basi bawumusubize awujyane. Umugore arabwira basi mwe mwicaye aho ngaho ndaje. Yinjiye mu nzu, aragiye yinjiye munsi y'igitanda, sinzi utuntu yagize gutya, yamabara uturese akuyemo rese aragiye ayeretse bagabo bari gukubitaga musaza we, yarabwira umupira uyu nawe uguye muri Naivas supermarket. Aragiye arawurebye, nibyo koko uyu mupira yarawuguze, bareba kaga papuro kaba kari hano bararebye, kuko hakaba kanditseho nimero no kuri resi, izo nimero ziba zanditseho, barebye izo nimero nizo ku kapira. Abatipe baravuga pole sana, pole, ntabwo twari tubizi, mama ifatire resi zawe, uyu mugabo nawe atubabarire kuko twamukubise. Iyo baramukubise, mama niba uri gusaba imbabazi aho kugira ngo baze umenye amakuru yaho ikibazo cyose cyavukiye, ariko mubanje kubanza kumukubita mbere yuko mumenya ko ntawibye umupira. Nuko nyine ari umuhungu muri supermarket barakubise kubera iki? Resi. Akizwa niki? Akizwa na resi gusa. Umugabo nawe ise w'umuhungu nawe baramukubise, akijijwe niki? Na resi. Mani rero okay, lesson y'uyu munsi, hari ibintu bimwe utuntu duto gusa dusuzuma. Reba nka resi, ari umuhungu ari na se, bose bari kuri verge of death, bose bagiye kubatwika ngo bashe, kubera ko ari abajura. Muri Kenya nubwo baba wibye urushiriye bakakuvuga gusa ngo bagomba kugutwika, iyo bagufashe gutyo gusa baragutwika. Ariko ureba ahantu bari bageze neza ku rupfu kugira ngo babatwike, ariko bagakizwa n'akantu gatoya karesi. Man, lesson y'uyu munsi, please, hari utuntu tumwe na duto, usibye na resi, hari utuntu dutoya gusa tujye dusuzuma ukagira ngo ntacyo tumaze. Reba nk'aba batipe bakijijwe just na resi. Ni ikihe kintu ujya utesha agaciro kandi gishobora kukugira umumaro? Iyo ni lesson yanjye nize njyewe nyine. Hari iyindi wenda ushobora kuba wize, sibyo? Twandike muri comments turebe niba iyo lesson yawe ijanye n'iyi story yacu. Twandike muri comments twese twumve lesson twize muri story. Yo, thank you so much. That has been my story for today. See you in the next episode. Podiros Dios, nisoranuye ngo n'Imana y'inyembaraga. Peace.